muntu w'inyanyari ufata abaturage agakubita nk'ukubite iriya nyanyari nago bayimuhereye gukubita abaturage ni itegeko ribaho niba kubisa ababyayi babiri turi mu muhanda tuvugishije ukuri nga dukubita mwa abaturage mwe jyewe ndi umubyayi w'abana babiri bihuriye ahanga hari bwo ngeza ahanga niba utanga amakuru yo mu murenge wa Gatsata kuko tumerewe nabi Isamunani minota 25 bishyira samunani n'igice z'amanywa kuri uyu wa gatanu ndi mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali aho abaturage bakoze igisa n'imyigaragambyo nta kindi cyabateye ibingo n'agahinda batewe n'uko hari umuturage ari muri restaurant ari gufata amafunguro hakaza imodoka ya polisi irimo abapolisi ndetse n'ufite inyenyeri bagafata igare rye yaraparitse ku muryango bakaripakira mu modoka yasohoka bwangu abaza impamvu igare rye barijyane kandi atari umunyonzi ahubwo yarahagaze ari gufata funguro ngo bakamwadukira bagahondagura kuburyo havanwa ari intere abaturage babonye ibi n'agahinda kenshi n'ikiniga bashyize amajwi yabo ejuru batabaza bagira bati yatangira nyaguha yose wenda mita nimuka kuko baraduhohotera ngeza aha mbona kariya kamodoka karakase gakatira ku mwana warutwaye umuntu ariko we nta nubwo ari we babonye yari yigendeye umuntu yanavuyeho bahise bafata umwana warurimo kwirira hariya baramusanzamo bamwambura ibiryo nge nabirebaga nari ngeza aha kandi yariraga bamwambuye ibiryo bye bahita bafata igare nta kintu cyariho na kimwe umwana bashije kubabwira ati njyewe ndazira iki ko ndi kugura ibiryo ndi kwirira aturi umunyonzi atasa icyemeza ko ndi umunyonzi niciye ko njyewe mfite ibiryo ndi kurya wa mubyawe nawe uravuga ibyo nyenda avuga ibyo nabonye Ati ko ndi kwirira igara niba riri hanze niba ritwara ibizigo cyangwa se nkaba nari mvuye mu ntara nconje njyewe ndi kuzira iki urumva wa mupapa we baramubwiye ngo ibyo biryo ngo bisige nari ngeza ariko bashije kubwira polisi uyu mwana musohoye mwaha niba ari we mwari mwirukankanye utwaye igare si uyu nguyu uwo mwawe wari utwaye igare amanukiye mu kayira kahariya hirya uyu mwana n'ibiryo byarabisohokanye mureke yirire barankubise mabe njyewe barankubise n'umupolisi wa umanutse ku modoka nkubise umujyi ari hano dore ngaho haracyana byimbye ngaho ankubise umujyi ariko nubwo nkubise hari abarenganura abaturage njye simva aha ntabibonye umwana bamusohoyemo n'ibiryo bye bamwambika amapingu baramukubise n'amapingu amaboko yayaciye njye namye mfa mvuga nti niyo napfa ariko mpfiye mvuga uwo mwana se koko yatwaraga abantu ntabwo tubizi yari ari muri restaurant ari umunyonzi yaravuye kubikuza amafaranga kuri sako ntabwo ari umunyonzi rero agiye muri restaurant agiye kurya bo baraje aho bagafashe uwari utwaye umuntu arabacitse ahubwo bafata uwari uri kurya bafata igare riparitse kandi igare nta musego ryari ririho nese igare twari baramujyanye numba bamujyanye igikondo njyewe ntabwo utumye ndangiza njye nabirebaga ntabwo utumye ndangiza bamukatishije amatwi ntabwo utumye ndangiza njyewe babonye mvuga nti buriya njye mvuze nabi ndavuze nti ni umubyeyi ndavuze nti njyewe ndi umubyeyi nabirebaga uyu mwana mugize gutya njye ntabwo mumujyana tutari kumwe niko mbabwiye bibaye ngombwa ko bamukubisemo baramwirukankana kuko nanjye nari nsaze kuko ibibaye nabirebaga oya hari indi modoka yagiye njye nanayitambitse imbere irimo n'abanyerondo ndababwira nti uyu mwana kuko mbonye amateka ye mumbabarire mumfunge mumuvuze nibumara kumuvuza ajye nzaburana barantaye ahubwo baravuga ngo ntibankubite bankubita gute umuturage ntabwo afite ijambo ibi mubibonye mute ku ruhande rwanyu bararengana n'ubwicanyi bubi niba bavuze gukuramo ingoto umuntu bamufata bakamuniga ingoto bayiciye ubundi bashaka kuvanamo ingoto barimo bamutiramo inzara gukira amapingu bashaka kumukuramo inzara se koko n'iyo umuntu yaba ari mu cyaha bamufata bwa turi mu cyaha ntabwo bamufata ngo bamunige uri kumva intoki barazivuna bwe noneho koroneri koroneri umuntu uri ukomeye cyane wajya kuniga umuntu koroneri bamukandagiye mu ijosi ahantu hose hose bamukebaguye izose iri kuva amaraso gusa nawe bafata ngo ajye kumufunga uri kumva ibirenge bakandagiye umuntu yabaye indembe ngo bajya no mu gatuza hano ibyo bibaho afana njyewe n'ibyo byiboneye n'ingero uhahagaze njyewe bibaye ngombwa
njemza aho bamujyanye nje twanajyana yo kuko nabireba bamujyanye kacino no babajyanye bamaye ni intebe nicaraho intebe bayimpaye mbonye umwana buryo ari kurengana bamukubita umugere wa mugatuza waziriya nkweto je barabakubise ndinyarira ndi umubyeyi ndavuga nti ni munjyanane nawe nibicemuka tuzatanga ikibazo murakoze cyane baje bamusoramo ari kurya yarari kurya muri restaurant yange njye nyiri restaurant yange yarari kuriramo araje umunyonzi aza kurya nta n'umusegoro uri ku igare aparitse hanze atwara imizigo n'imizigo arayitwara ntago ari umunyonzi ko namusegagira urumva asanzwe ariranga n'umuntu wanjye araje ari kurya barangije baraza baraparika ari kurya agejemo hagati n'ibiryo bitaye hariya muri restaurant Baba musohoye bafashe igare rye bagiye kuryoriza ararifata aravuga ati nkanjye murangyana he ko narivire kuri sako kubikuza amafaranga kuri sako arangije abapolisi baranga baramukubita bamukurura hasi nababwira ati ngiye se kuki mu mujyana mutabaje kumpa amafaranga yanjye ya konsomye urabona biri byende gute naje kumanje gushaka amafaranga ntabwo naje kumanje kugabura kugira ngo simbane amafaranga bamutwaye batampaye amafaranga yanjye ya konsomye nibayansubize rero kugira ngo nanjye mbone ukuntu ntera imbere murakoze yaramaze konsoma igihumbi n'ijana yamaze kotsa 1500 ambwa yagiye no kumereza amafaranga police isa iramutwara mba burukuntu ba amereza amafaranga no kuvuga ngo police musohoye muri restaurant police pakigare asoka muri restaurant bari kurya aravuga ati ngiye ko nanu musego mfite aga ku igare ryanjye nari nivire kuri sako kubikuza amafaranga gute muri gushaka kunjyana murantwara gute none bitumye bagenda batananyishyura n'amafaranga yanjye yaririye kwari bavuga ngo bamukubise baramwica se bamukubise baramukurura nanjye ubwagire nagiye nihishe namuvugane ndavuga ati se nkamwe muramujyana he mwamubariye murabona hari ahantu yaravuye hikosa ryatuma bamutwara nanjye namanutse njya kwihisha polisi nanjye namanutse njya kwihisha polisi nanjye bari bagiye kuntwara ukuntu byari bimeze aba baraje bafata igare ryari rihara ku rubaraza bafashe igare ryari rihara ku rubaraza wari uri imbere ari kurya asohotse yirukanka afata igare arifata intebe kuri bagaje inyuma baramufashe bamukubisa hasi baramukandagira agenda ari kuruka amaraso ahantu hose bamushyize mu kamodoka akaba karamupakiye karamujyanye bose mutubere umuvugizi mudukore amujyanye ku muhima polisi y'u rwanda ikeneye amafunzo ntabwo ibi bintu barimo bakora ari byo wagira ngo si abapolisi ntabwo batozwe nta myitozo bafite bariya barimo barica abantu ahubwo bariya buriya ni ubwicanyi bukomeye cyane umuntu w'umubyeyi kanda hano ukuntu bangize mpamvu mbese umujyi ari w'ipfundi ko reba ukuntu bangize hano reba umujyi ari bankubise hano ndi kuvuga uriya muhungu ntabwo uriya muhungu ari umunyonzi naje kurya reba ukuntu bangize uyu murenge wa gatsata tugomba gushaka ubuvugizi kuko niba habamo n'amakosa nta muntu w'inyenyeri ufata abaturage agakubita nk'ukubita iriya nyenyeri ntabwo bayimuhereye gukubita abaturage ni itegeko ribaho niba kubisa ababyeyi babiri turi mu muhanda tuvugishije ukuri ngo dukubite mwa baturage mwe ko ntabwo tunyonga ariko tuvuze ibyo tubonye niba tuvuze ibyo tubonye dukubita gute uretse gatoya ntatwe tunyonga bivuze yuko bazatwicira mu muhanda twigendera gutya gusa twebwe ntabwo twiba dutunzwe n'ubunyonzi ariko usanga batugirira nabi badukorera urugomo n'urugomo batugirira cyangwa bazatubwira ko tutari abanyarwanda nyine ntabwo turi abanyarwanda babura kujya gufata za fdr zirirwa zaramaze abantu ahubwo baraza guhiga abantu bari mu gihugu nta n'ibiryo dukeneye gukoresha amaboko yacu nk'uko perezida yabivuze yaravuze ati twigire none tuzigira dute se umuntu atwara umuntu bakamufata bakamukoresha ibyo bashaka bari kudutera za marine akaba ari zo ziza kudufata polisi ikorana n'ibisambo gute birirwa badukubita batwica nabi ni gute bashyiraho marine ku modoka zikaza kudufata rero ukuntu bangize hano ndimo niruka mbacika nirutse ndimo mbacika niruka marine rero ukuntu zangize hano kwiva
barankase hano uri kumva kwego ni mudukorera ubuvugizi kwego ikintu kidutunze ni igare ni mudukorera ubuvugizi kidutunze ni igare rika twishyura mituweli rika tugaburira n'umuryango wacu uri kumva nje kintu kidutunze hano tuzatanga mituweli gute kandi mwirwa mutubwira ngo tugure mituweli tugure mituweli aricyo kintu kidutunze mudukorera ubuvugizi nk'abantu nkatwe kwa mubyeyi Jawa ndo umubyayi w'abana babiri bihuriye ahanga hari bwo ngeze ahanga niba utanga amakuru yo mu murenge wa Gatsata kuko tumerewe nabi ubwo twahageraga bamwe mu bapolisi babanje kudushyiraho igitutu badusaba gufunga kamera ngo ntidutariye inkuru ngo kuko bidakwiye ko tubishyira hagaragara Twagiye muri iyi resitora kugira ngo tumenye nimba koko uyu wakubiswa akajyanwa n'imodoka y'umurenge wa Gatsata yaba yakubitiwe muri iyi resitora ibi nabyo bishimangirwa na nyiri iyi resitora mu majwi ye yagize ati araje ari kurya barangije baraza baraparika ari kurya ageje mu hagati n'ibiryo bitaye hariya muri resitora baramusohoye babafashe igare rye bagiye kuryoriza ararifata aravuga ati nkanjye murangana he ko nari nivire kuri sako kubikuza amafaranga kuri sako arangije abapolisi baranga baramukubita bamukurura hasi nababwira ati ngiye se kuki mu mujyana mutabaje kumpa amafaranga yanjye yakonsomye urabona biri byende gute naje kumana nje gushaka amafaranga ntabwo naje kumana nje kugabura kugira ngo simbane amafaranga bamutwaye batampaye amafaranga yanjye yakonsomye ntibayansubize rero kugira ngo nanjye mbone ukuntu ntera imbere murakoze yaramaze kotsoma 1,500 ubwo polisi yabonaga turimo kuvugana n'abaturage iri gare baripakiye hejuru mu modoka bahise batsiye imodoka ya polisi n'igare bari bapakiye ubundi bapfumyamo barigendera birinda kugira icyo badutangariza ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera yatubwiye ko tumwoherereza ubutumwa bugufi kubera ko ari mu nama tumwoherereje ubutumwa bugufi kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yari atari yagira icyo adusubiza kuri iki kibazo turacyagerageza kuvugana na polisi kugira ngo batubwire ingamba bagiye gufata ku myitwarire nk'iyi ndetse no gukomeza guhuragura abanyonzi nk'uko nabo ubwabo babyivugira nimba ari wo muti wabuhamye wo gukemura ikibazo abanyonzi bavuga ko bakomeje gukubitwa na polisi umunsi ku wundi ubwo baragira icyo badutangariza n'icyo bagiye gukora kuri iki kibazo tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.